Uyu mugani bawuciye bumvisha umuntu warikokeye atabaza, avuza induru ndende, nibwo bagira bati: "Aravuze iya Gihogwe." Wakomotse kuri Gihogwe w'umugaragu wa Ruganzu Ndori, ari i Remera rya Bazankuru, mu Mukindo wa Makwaza, ho mu Ndara i Burwi i Butare, ahasaga mu mwaka w'1500. Gihogwe uwo yavugije induru ndende atabariza Ruganzu, ingabo za Nyaruzi zimukubiye mu Mukindo wa Makwanza, aho yari amaze gutsinda shebuja wazo Nyaruzi rwa Haramanga. Nyaruzi yari afite umugore mwiza cyane mu bagore beza bariho muri icyo gihe. Bukeye Ruganzu ashaka kwibanisha nawe, akajya amwoherereza intashyo n'utundi tuntu twiza byo kumwimenyereza, kugira ngo azabone uko bashyikirana. Akomeza kubigira cyo bimara igihe kinini, ndetse akamutumaho ati: "Nugira icyo ukenera ujye ukintumaho." Uwo mugore nawe akajya amutumaho amutashya. Ahari umugaragu wa Ruganzu bajyaga batuma bombi, niwe wari umunyamabanga wabo bombi. Bukeye Ruganzu atuma kuri uwo mugore ati: "Tuzahereza he gutumanaho ntitubonane? Mbese ntumenye kujya iwanyu?" Uwo mugore amuha uburyo bakwiye kubonanamo, ati: "Nyaruzi arenda kujya guhiga, kandi arara ingando bikamara iminsi. Uje rero muri icyo gihe twabonana, ariko ukaza wenyine rwihishwa, kandi wajya kuza ukantumaho kugira ngo nitegure." Ati: "Uwo muntu wanjye w'umunyebanga azakungezaho mu buryo butazwi." Ruganzu amaze kumva iyo nama arayishima, atuma wa muntu asanzwe atumayo ngo ajye kuneka igihe Nyaruzi azagira guhiga. Uwo muntu arahaguruka ajya kwa Nyaruzi, aragumya yiyandagarira muri iyo misozi ya hafi kugeza igihe Nyaruzi agiriye guhiga. Uwo munetsi abonye Nyaruzi ahagurutse mu rugo, nawe arahaguruka ajya kubwira shebuja inkuru nziza. Amugezeho asanga ari mu ikaguruka ava mu Bugondi ho mu Bwishaza, ajya gutera Nyagakecuru n'umuhungu we Rubunda ku ruhimbi rwa Nyundo, hafi ya Nyakibanda mu Nyakare. Umuntu araza abwira Ruganzu inkuru avanye kwa Nyaruzi, ati: "Yahagurutse ejo bundi ajya guhiga, ahasigaye n'ahawe." Ruganzu n'ingabo ze bakomeza urugendo berekeza mu Bisi. Bageze kuri Huye bagandika munsi yayo mu ruhande rureba mu Mvejuru. Ibyo gutera kwa Nyagakecuru byihutihuti ntibyaba bikibaye, kuko Ruganzu yari amaze kugira imitima ibiri. Yumvaga ko akwiye kunyarukira kwa Nyaruzi akajya kwiramukanyiriza n'uwo mukobwa yari akeneye, kandi yabonaga ko nazarira ntagende vuba Nyaruzi azahiguka, umwanya wo kujya iwe ukaba ubuze. Niko kwigira inama yo kubanza kunyarukira kwa Nyaruzi mbere yo gutera Nyagakecuru. Iyo nama ayikora rwihishwa, ntiyagira uwo ayibwira. Icyakora ararika umutwa we Mitima Irwanye n'umugaragu w'Igihogwe ati: "Muzinduke kare, hari aho turi bujyane, ariko ntihagire uwundi n'umwe ubimenya." Abwira abanyanzoga ati: "Mushyire inzoga mu gicuma, muze kuyimpera Mitima Irwanye." Arazinduka abaka icyuma cy'ingogo n'inkoni itagegenye. Abwira Gihogwe ati: "Nzanira inkono n'itabi uze tugende." Mitima Irwanye ajya kwaka inzoga, Gihogwe nawe ajya kwaka itabi, ariko bo batazi aho bajya. Bashyira nzira baragenda, bagenda berekeje mu Mvejuru. Bigiye kugera nimugoroba baba bageze ku mukindo kwa Nyaruzi. Wa mugaragu Ruganzu asanzwe atuma yari yaraye amwohereje ngo amuvunyishirize, ubwo yari yamuteze areba aho yaturuka. Amubonye abimenyesha umuntu wo kwa Nyaruzi w'umunyebanga w'uwo mugore, ajya kubwira nyirabuja. Baritegura, buba burije. Ruganzu bamwereka aho anyura, ajya mu rugo arakirwa ariko rwihishwa. Nuko Ruganzu abonana n'uwo yashakaga, bombi barinezeza iryo joro ryose. Aho bukereye aguma mu nzu yakiriwemo, kuko yashakaga kugenda bumaze kwira, mbese nk'igihe yahagereye. Bigize bitya Nyaruzi arahinguka. Abantu bo mu rugo n'abari ku karubanda bumva amahembe aravuga yikiranya hirya no hino, bati: "Nyaruzi arahingutse." Mu gihe bagishigukiye iby'umuhigo, Ruganzu ariyorobeka aca mu irembo ry'igikari, atambuka inyuma y'urugo, anyura mu mihana iri hafi yo kwa Nyaruzi, arogorora. Ba bandi bazanye nawe baramukurikira, ariko babura inzira ngo bagende, kuko mu mpande zose hari haturutse abantu bahigutse. Niko kwigira inama yo kwivanga n'abahigi, ariko kwari ukwanjwa, kuko batari bafite imiheto nk'abandi, bari bafite amacumu masa. Nuko hagati aho Ruganzu yigira inama yo gukeza Nyaruzi, yihindura umuntu uvuye kwa Ruganzu acitse, akomeza kugenda abaza aho Nyaruzi aherereye. Barahamurangira, aragenda. Ari hafi yo guhura nawe ahura n'abantu bikoreye impongo bishe, arabasuhuza, ababaza uwayishe, baramumwereka. Ruganzu aramushima, amukora mu ntoki, amwaka umuheto n'imyambi ngo abirebe. Undi arabimuha. Ruganzu arabyitegereza, arabikunda, ntiyabimusubiza, arabikomeza. Ajya mu bandi, agana aho Nyaruzi aturuka. Abahigi baramutangira, bamwaka umuheto wa mwene wabo, arawubima, bituma haba urusaku runini bashaka kurema agatambara. Nyaruzi yumvise urusaku ashyirayo amaso, abona abantu babyaye imvururu, ati: "Nimumpamagarire bariya bantu mbabaze ikibateye uriya muvurungano." Barabahamagara, baraza. Ati: "Ni ibiki ko ndeba mutongana?" Babimutekerereza uko biri. Abaza Ruganzu ati: "Wowe se mugabo we, urabivugaho iki?" Ati: "Aba bantu ni abasazi. Ejo bundi nibwo nageze ino mvuye kwa Ruganzu ashaka kunyica, nza ngucikiye ko uri umwami muri iki gihugu. Ngeze iwawe nsanga udahari, wagiye guhiga. Mbona ko ntakwicaraho ntegereje igihe uzahigukira kandi ntanakizi, mpitamo kugukurikira. Ngeze mu ishyamba ngira ishya, niciye impongo, none barashaka kuyinyamburana n'umuheto wanjye." Abandi batera hejuru bati: "Arabeshya, arabeshya." Icyakora amahirwe ya Ruganzu ni uko ari nta n'umwe wari umuzi muri abo bose. Nyaruzi yumvise ko uwo mugabo yaje kumuhakwaho kandi aturutse kwa Ruganzu, kandi yari amaze iminsi yifuza kumenya ibyo kwa Ruganzu, abwira abo bantu ati: "Urwo rubanza ndarukiriza iwanjye, ngaho nimuheke iyo nyamaswa n'izindi zose." Baraheka baragenda. Bigiye imbere, Ruganzu yegera Nyaruzi ati: "Niko se nyagasani, ubu ko ugera iwawe abahigi bakagukinira ibikino by'umuhigo, byarangira ukigira mu nzu n'abatware bawe, cyangwa se ukiryamira kuko unaniwe, nkanjye waje ndi impunzi kandi ari wowe mpungiyeho, ari nta kintunze uretse ko ari wowe niringiye muri byose, aba bantu ntibatubisa maze nakubwira ibyanjye ukarara ubizi?" Undi ati: "Nibajya imbere batubise umbwire." Abantu barahita babacaho bajya imbere, Nyaruzi na Ruganzu basigara inyuma bagenda buhoro. Ruganzu ati: "Uyu mugore wanjye n'utwana twanjye nasize mbahishe mu macuti yo ku nkiko. Ubu Ruganzu amenya aho bari, nabo bajya mu makuba kuko basigaranye abana b'umugome. Kandi rero ubwo namucitse niko banyita. Wansemberera ukampa abantu bo kumpekera utwana duto, tukagenda nijoro nkabazana nkabakwegereza. Ahasigaye ikizadutunga ni wowe ukizi." Nyaruzi arabyemera, nawe amubaza ibyo kwa Ruganzu mu magambo make, undi arabimubwira. Ubwo rero hagati yabo na rubanda ruhinguka hari akarere, bari bataraheza ishyamba neza. Bamaze kugera mu duhuru tw'ingohe z'ishyamba, Ruganzu areba hirya buri muntu, areba hino buri muntu, abona ko hari akanya gahagije ko kumwica. Niko gutinduka aramucakira, amukubita hasi, amusogota cya cyuma yagendaga agegenesha inkoni ye. Nyaruzi amaze kugwa, sinzi uko umwe mu bahigi yakebutse areba ko umwami ageze, abona Ruganzu amudundaraye hejuru, abona amuvuyeho arirutse. Umugabo induru ayiha umunwa ati: "Rubanda, wa mugabo atwiciye umwami!" Ruganzu apfumyamo, Gihogwe na Mitima igwanye bamwirukaho nk'abamwirukana. Abantu bose bahigutse bamuhombokaho, baramwirukana, baramutangatanga impande zose. Abuze aho yamenera ngo abaceho, ahungira mu gashyamba k'umukindo. Ubwo bwari bumaze kugoroba, abantu bagota ako gashyamba impande zose barahwanya. Ruganzu aribaza ati: "Kugira ngo nzatabarwe ni uko nashaka uburyo bwo kohereza umuntu umwe muri aba bantu turi kumwe akajya kuntabariza." Abwira Gihogwe ati: "Ukomere ube umugabo rero shahu, ngiye kukugira impuruza, uce muri bariya bantu ujye kuntabariza ibisumizi, ingabo ze babyirukanye." Nuko abwira Gihogwe ati: "Kugira ngo tugere kuri icyo gitekerezo, reka dusenye inkwi tuzigukorere, ariko turabanza tugukubita iminyafu maze ubacemo wikoreye inkwi, ufite imibyimba y'inkoni ku mubiri. Kandi nitugukubita ujye utakugira uti: 'Nimuntabare mwokagira Nyaruzi mwe.'" Basenya inkwi barazihambira, bahambiriramo n'icumu rye n'imyambi. Barangije baca iminyafu baramukubita. Bamukubise arataka cyane ati: "Nyabuna mwokagira Nyaruzi mwe, nimuntabare baranyishe!" Bati: "Komera, komera." Bamukorera inkwi, abavamo yiruka aragenda. Ageze muri ba bandi babakubye abacamo, bagira ngo ni uwabo, kuko babonaga inkoni zimugaragara ku mubiri kandi bareba yambaye ubusa, babona ko bamucuje. Nawe kandi ariko abibabwira ati: "Genda uture izo nkwi, ushake icyo wambara maze tujye kuguhorera." Bati: "Ahubwo turaritwika." Gihogwe amaze kubacaho ariruka cyane, yigira hirya, inkozi ikubita hasi, avanamo imyambaro n'icumu rye, arenura aragenda. Uwo mugoroba wose arakomeza, ntiyacogoza imbaraga. Ageze ku mugezi witwa Kabogobogo hagati ya Nyange na Bazankuru, asanga uruzuye, yurira igiti kirekire cyari hakuno kuri Remera rya Bazankuru. Akigeze mu bushorishori avuza induru ndende. Yari asanzwe agira ijwi ryiza, niwe waririmbiraga ibisumizi mu mihigo. Arakomera cyane ati: "Nimuvune Ruganzu, nimuvune Ruganzu, nimuvune Ruganzu!" Akomeza cyo bikira kera. Aho bigeze, Muvunyi asohoka ajya kunyara. Ageze hanze yumva induru, ariko nk'akajwi kangana n'ak'umubu cyangwa umuyugiri, kuko yavugiraga kure cyane. Yavaga ibaza nkuru ikagera mu Gako ka Huye mu Busanza, aho Ruganzu yari yasize ibisumizi. Hagati aho hari imisozi itandatu: umusozi wa Nyange, umusozi wa Kibirizi, umusozi wa Cyatwa, umusozi wa Tumba, uwa Butare n'umusozi wa Rukira. Muvunyi yumvise iyo nduru, abaza abandi ati: "Ruganzu twamuburanye nande bajyanye?" Abanyanzoga bati: "Yajyanye na Mitima igwanye na Gihogwe." Muvunyi ati: "Namwe nimuze mwumve iyo nduru, ni nk'iya Gihogwe, nako nijwi nijye nta kundi." Bahurura ubwo biruka bagana aho induru ivugira. Umuhungu wa Ruganzu Semugeshi wari waratowe mu mutwe witwa Baganda abarusha imbaraga, arabasiga, abanza kugera kuri Gihogwe i Remera. Nawe ariko asanga Akabogobogo icyuzuye, ashatse kuwusimbuka asanga ari mugari, ariko apfa kwihara arasimbuka, akubita amavi ku nkombe yo hakurya. Amacumu n'ingabo yari afite bimushinguka mu ntoke, birabarara bigwa imbere. Afata ibyatsi byo ku nkombe arakuka, atoragura intwaro ze, asanga Gihogwe, amubaza ibyo ari byo. Gihogwe bimubwira mu magambo make ati: "Ihute, ushigaje imisozi ibiri ukahagera urangije uyu turiho." Nuko Semugeshi yongera kwenura. Hashize umwanya, Muvunyi nawe agera kuri Kabogobogo, ananirwa kuyisimbuka, yari amaze kubijigija. Agize amahirwe abona igiti cyari ku nkombe y'uwo mugezi, cyari gisigaranye nk'imizi ibiri gusa ikiri mu butaka, iyindi irereta mu mazi kubera ubutaka bwari buyifashe bwari bwaragiye butengurwa n'amazi. Akika ikirenge gitikura umugeri, kirarimbuka kiragwa, kirambukiranya gifata hakurya, acyambukiraho agera aho Gihogwe ari, nawe amubaza ibyo ari byo. Undi ati: "Ihute Ruganzu, bamukubiye mu mukindo wa Makwaza." Muvunyi ariruka akomeza iya Kibage na Runyinya. Umuseke utambika akandagiye kuri Nyabisagara, ariho mu mukindo wa Makwaza, asanga Semugeshi yawugezeho. Abandi baje bakurikiye Muvunyi bambukira kuri cya giti bamwomaho. Ruganzu yumvise imirindi y'ibisumizi, abwira Mitima Igwanya ati: "Reka twegere ababisha, ndumva ikiriri cy'ingabo kigeze hafi, hati ibisumizi bitaza kudutanga kwica." Nuko baseruka mu ishyamba buhoro buhoro. Hasigaye gato ngo baseruke imusozi aho ababisha bari, yumva umuhungu we yirahira ati: "Uwo Muyenzi wa Kaburabuza kabitambaranda, umutware w'Abaganda." Ruganzu arahimbarwa ati: "Naho Mutara waratinze." Mitima Igwanya ati: "Nibura n'iryo ndarimenye mukura iyo bwatsi." Iryo ni ibanga ryo kuranga Semugeshi ubwami. Semugeshi arakomeza arica uwa kabiri wa Muyenzi wa Kaburabuza kabitambaranda, umutware w'Abaganda. Ati: "Uwa gatatu wa Muyenzi wa Kaburabuza kabitambaranda, umutware w'Abaganda." Akomeza atyo, agejeje kuri batandatu, Muvunyi aba arahageze, nawe arirahira ati: "Uwo mugabo utuma zijya mu itorero wa Rwitega." Ruganzu aramucubya ati: "Umburije umwana kuzima yambaye umudende." Nuko ibisumizi n'Abaganda baba barahasesekaye, icumu rirahoga. Ruganzu na Mitima Irwanya bajya mu bandi, bararasana. Ibyo kwa Nyaruzi biracika, hapfa abantu n'abandi, birayoba cyane. Bakomeza batyo, bateranya agakecuru. Ruganzu amaze kumwica ati: "Reka ntere na Mpandahande mvire ruhande rimwe." Nawe aramwica. Nuko ya nduru ya Gihugu yabaye impuruza, yamamara icyo mu Rwanda. Bakumva umuntu urikokeye avuza induru ndende itakamba, bati: "Aravuza iya Gihogwe." Kuvuza iya Gihogwe, gutabaza ikubagahu n'induru ndende.